Ngwino twiyereke. Ni twebwe abahungu n'abakobwa bagarutse, twagarutse kuko hari aho twigeze kukubona, hakaba hari n'ahandi tugushaka. Tuzi iteka twikoreye amashimwe, ariko twikoreye n'ibyifuzo. Ibyo byose ubasha kubyumva. Dufite amashimwe y'inzuzi nyinshi watwambukije, dufite amashimwe y'imisozi twaminutse, dufite amashimwe y'amarira twahanaguwe ku maso, dufite amashimwe y'ibyo twasenye mu myaka yatambutse, uyu munsi tubihagazemo, dufite amashimwe y'aho twakubonye, Mwami w'abami. Dufite n'ibyifuzo by'aho turimo tuguhamagara, Mwami w'abami. Turashaka ubuzima buhindutse, ubuzima buhindutse, Mwami w'abami, ubuzima buhindutse, ubuzima buriho ibimenyetso by'ineza, ubuzima buhindutse, Mwami w'abami, ubuzima buhindutse, ubusabane bwigiye imbere, ubusabane bwimbitse. Yesu, twarakubonye mu ijambo ryawe ngo buri joro wararaga ku musozi usenga, bwacya mu gitondo ukajya mu mirimo ugakora ibitangaza n'ibimenyetso, buri joro ukongera ukarara usabana na Data, bwacya mu gitondo ugakora. Turashaka ubwo buzima, ubwo buzima butari amasengesho y'urusaku gusa, ubuzima busenga bukongera bukamanuka bukazana impinduka, ubuzima, Mwami, butindana nawe mu cyumba cyo hejuru, bukamanuka ibintu bigakoreka, ubuzima, Uwiteka Mana Nyiringabo, butuzanira impinduka, aho dukorera bakabona impinduka, mu mago yacu bakabona impinduka, abo tugendana bakabona wowe muri twebwe. Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino ukore ku ngeso zacu zituma abo tubana batamenya kuri Kristo muzima. Ngwino, Uwiteka Mana Nyiringabo, ukore kuri kamere yacu ituma abantu bibwira ko Kristo utariho, ko Kristo udakora, kutagihari, ko ibitangaza n'ibimenyetso byarangiye, ko nta bukristo bw'ukuri bugihari. Ngwino ukore ku ngeso zacu zatubera bariyeri ituma abantu batakumenya. Ngwino ukore ku ntege nkeya zacu zatuma, Mwami, bibwira yuko udakora, ko ibitangaza n'ibimenyetso bitakiriho, ko gukira indwara zikomeye bitagihari, ko kuzuka ko bapfuye bitakiriho. Ngwino utumaremo intege nkeya, Mwami w'abami. Ngwino utumaremo ubwibone, ubwibone bwatuma utadukoresha mu mbaraga. Ngwino tugeze ku rugero rushyitse, urugero rushyitse, urugero rushyitse, urugero rushyitse, urugero rushyitse, Mwami w'abami, rwatuma udukoresha tutagukojeje isoni, Mwami w'abami, tutagukojeje isoni, urugero rushyitse rwatuma udatinya kudutuma buri kintu cyose na buri hantu hose no kudukoresha umurimo uwo arimo wose. Yo, ijambo ry'Imana ryavuze ngo mu nzu y'inyumba ngo harimo ibikoresho byinshi, harimo iby'ifeza, harimo iby'ibiti, harimo iby'ibumba, ariko harimo n'iby'izahabu bishobora gukoreshwa imirimo y'icyubahiro. Dutunganye, Mwami, mu cyumba cyo hejuru. Twizanye, Mukunzi mwiza, turembujwe n'ijwi ryawe, Mwuka Wera, kugira ngo udutunganye, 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 utumaremo inkamba zose, kugira ngo dukoreshe imirimo myiza y'uburyo bwose, imirimo yose y'icyubahiro. Mwami, ntagira ahantu na hamwe wifuza kunkoresha ngo nunkebuke usange ntihashyitse, ngo nunkebuke usange singejeje ku kigero gikwiriye. Uturebe neza, Mwami w'abami, twebwe abahungu bawe n'abakobwa bawe, ututunganye, utuboneze, utuvugutire, kugira ngo wifuza kumukoresha n'ibyo wifuza kumukoresha agaragara ashyitse, agaragara yuzuye, agaragara bibashije. Uwiteka Mana Nyiringabo, ukora umurimo wawe mu mitima yacu, maze udutume, maze udukoreshe, maze imiryango dutahamo igira umugisha yuko tuyirimo, maze ama ofisi twicaramo agira umugisha yuko tuyarimo, maze abavandimwe tuvukana nabo bagira umugisha yuko tuvukana nabo. Aho dutuma, Mwami w'abami, yo tuguhagararira uko bikwiriye, duhinduke igisubizo muri iyi si icuze umwijima, duhinduke umunyu muri iyi si yashizemo uburyohe, duhinduke itabaza ryaka cyane muri iyi si yuzuye umwijima. Udukoreshe, Uwiteka Mana Nyiringabo, utuboneze, Mwami, utuboneze turabonera, udutunganye turatungana. Twaje, Mwami, gukora umurimo muri twebwe. Ngwino ukora umurimo muri twebwe. Nasomye ijambo ryawe rirambwira ngo bajya kurobanura abadiyakoni bambe bashatse abantu bashimwa, abantu buzuye ubwenge, abantu buzuye umwuka wawe. Uwiteka Mana Nyiringabo, ngwino dukoreshe. Babona abagabo nka ba Stefano ngo buzuye ubwenge, buzuye Umwuka Wera, bashimwa n'Imana kandi bashimwa n'abantu. Uko niko yashoboye kuguhamya. Bamutera amabuye arakomeza araguhamya, arinda apfa akiguhamya. Ngwino dutunganye, Uwiteka Mana Nyiringabo.